biroroshye kandi birashoboka. Umaranye igihe inzozi zo kuba umucuranzi wa piano. Bikemu wa Yesu yabazaniye uburyo mushobora kwiga umuziki mutiriwe muva aho muherereye. Upfa kuba ufite piano gusa. Iyi gahunda imaze gufasha abatari bake gukabya inzozi zabo zo kuba abacuranzi. Muhamagare aho uherereye hose ku isi atangira kwigisha. Mu mezi make gusa ubu ubaye umucuranzi wifuza kuba we. Witwa ndese? Isheshe. Ufite imyaka ingahe isheshe? Irindwi. Yose? Nina Sirina Yesu yanifanya niwe jasiri kwa manina diki yanifanya niwe jasiri yaniburudisha ikirukaruka ozana ame yaniburudisha ikirukaruka ikimba ozana ame ninasiri na ya Yesu yanifanya niwe jasiri ikirukaruka ozana amen ninasirinaye Yesu yanifanya niwe jasiri kwamani nayo niki yanifanya niwe jasiri yaniburudisha Yeah.